ibintu hafi ya byose byezwa n'amaraso, kandi amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa iki? Icyaha. Kubera ko ibihembo by'ibyaha byanga bikunda ni urupfu. Ayo maraso ni aya Yesu Kristo, umwana w'Imana wemeye kuva mu ijuru akaza mu isi kugira ngo apfire umuntu, ndetse umuntu w'umunyabyaha mubi cyane. Urakoze mubyeyi wacu, izina ryawe nirihimbazwe. Tugushimiye ko wemeye ko twongera gufata umwanya wo kwiga ijambo ryawe. Turakurarika kugira ngo uzubane natwe, ubane nanjye ugiye kuvuga ijambo ryawe, ubane n'imitima y'abana bawe bicaye imbere yawe bakumva, kandi data mwiza n'abatwumvira mu ngo zabo ndetse n'abari hirya no hino, ubahe umugisha wawe kugira ngo babashe kumenya ko hari icyo wabakoreye, kandi babyizeye babasha gukira. Tubisenze mu izina rya Yesu, amen. Ejo twize icyigisho kivuga ngo ntiyagenza gute? Ntiyaguhara. Uyu munsi tugiye kwigana amagambo avuga ngo wahera he umuhara? Wowe wahera he umuhara? Imana nyir'ijuru yaremye ibintu byose biriho, yatanze umwana wayo w'ikinege utarigeze ucumura namba kugira ngo abashe kugucungura. Ariko wowe wahera hehe umuhara? Twibukiranye Itangiriro 3:7. Igihe Adamu na Eva bari bakimara gucumura, bambuwe ubwiza bw'Imana kuko bari batandukanye n'Imana kubera icyaha cyabo, maze bamenya yuko bambaye ubusa, maze biremera imyambaro y'ibicocero. Itangiriro 3:7. Amaso yabo bombi arahweza bamenya yuko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicocero. Maze Itangiriro 3:21. Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'iki? Ese uko mubizi impu ziva ku biti ziva kuki? Twabonye ko ibyo Imana yari yaremye byose byari byiza, nta kibazo byari bifite, nta tungo byari byagapfuye mbere yuko Adamu acumura. Ariko Adamu amaze gucumura yiremeye imyambaro y'ibibabi, Imana byabaye ngombwa ko ifata intama irayica, ndetse imaze kuyica ikuraho uruhu rwayo irwambika Adamu ndetse n'umugore we. Ibyo byari bifite ikintu gikomeye bishushanya, kubera ko ubwo umuntu yari yiyambuye gukiranuka kw'Imana, yarangiza akishakira ukwe gukiranuka, Imana yongeye kumwereka neza ko ukwe gukiranuka nta kintu kwamumarira habe namba, ahubwo Imana yonyine nibasha kumwambika, kandi ikamwambika umwambaro w'uruhu habanje kubaho kumeneka kw'amaraso, kuko twabonye neza ko ibihembo by'ibyaha ari urupfu. Iyo dusomye mu Balewi 4:27, hari icyo Imana yari yarateganije ku gisubizo cy'icyaha cyaje mu isi. Hari umugambi Imana yari yaragize mbere yuko umuntu acumura. Yari izi neza ko nacumura yiteganirije uburyo izabasha kumucungura. Imana rero yari ifite igisubizo cyayo ku cyaha. Icyo cyagaragaye Imana ubwo yicaga intama, Adamu akabibona amaraso ameneka. Ndetse iyo dusomye mu Balewi, Uwiteka ari kubwira Abisirayeli ku gice cya 4:27 kugeza ku murongo wa 29, kandi nihagira uwo muboroheje ukora icyaha atakitumye. Hari impamvu Imana yavuze ngo atakitumye. Ijambo ry'Imana yavuga ngo niba mukora ibyaha nkana, mumenye neza ko hatakiriho igitambo. Hari impamvu yabyo. Abantu benshi iyo bamaze kumenya ukuri ariko bakakwanga babizi neza ko ari ukuri, baba banze Imana ndetse bakingiranya amarembo yo kubona ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu rero nihagira abo muboroheje ukora icyaha atakitumye, cyangwa se akagwa mu cyaha cyo mu byo Uwiteka yabuzanije, akagirwaho n'iki?
akagibwaho n'urubanza. Icyaha yakoze nakimenyeshwa, azana umwagazi w'ihene udafite inengeho igitambo cyo gutambirwa icyaha yakoze, arambike ikiganza mu ruhanga rw'icyo gitambo gitambirwa ibyaha, akibikirire aho babikirira igitambo cyoswa. Ni ukuvuga ngo iki cyari ikimenyetso cy'uko Imana yarababwiye ngo nimukiryaho no gupfa muzagenza gute? Muzapfa. Ariko bakimara gucumura ntibapfuye, ahubwo hari icyapfuye mu mwanya wabo, ni intama itagira inenge izize icyaha cya Adamu. Hari impamvu rero yabyo. Iki gihe rero nabwo Imana yarababwiye ngo nihagira uwo muri mwe ukora icyaha, agomba gutamba intama, ihene. Agomba gutamba ihene. Turaza kureba n'intama. Ariko iyi ntama cyangwa ihene niyo yabaga yakoze icyaha, ariko yarayifataga akayirambika ikiganza mu ruhanga rwayo, akayaturiraho ibyaha bye, maze iyi ntama akaba ariyo ipfa. 32. Ikiganza mu ruhanga rw'icyo gitambo gitambirwa ibyaha akibikirire aho babikira igitambo cyoswa, kibe igitambo gitambirwa ibyaha. Niho twari tugeze hejuru. Umutambyi yendeshe urutoki ku maraso y'icyo gitambo gitambirwa ibyaha, ayashyire ku mahembe y'igicaniro cyoserezwaho ibitambo, andi maraso yacyo yose ayabyarire kuri icyo gicaniro hasi. Urugimbo rwacyo rwose arukure nk'uko bakura urw'umwana w'intama w'igitambo cy'uko bari amahoro. Umutambyi arwosereze ku gicaniro hejuru y'ibitambo byatambiwe Uwiteka, bigakongorwa n'umuriro. Nuko umutambyi amuhongerere impongano y'icyaha yagenze gute? Yakoze, maze uwo muntu azakibabarirwa. Imana yari yarateganyije igisubizo cy'icyaha mu buryo bw'ibitambo byari bifite ikintu byashushanyaga turi buze kureba. Niyo mpamvu rero umuntu yagombaga gufata itungo iyo yabaga yimenyeho icyaha, yarangiza kandi iryo tungo ritagira inenge, akarirambikaho ibiganza ndetse akaritambira Uwiteka, rigapfa mu mwanya yari akwiriye gupfamo. Kubera ko twabonye neza ko ibihembo by'ibyaha ari iki? Ari urupfu. Abaheburayo 9:21-22. Nuko ibihema n'ibintu byose barikoreshagamo nabyo abiminjagiraho amaraso, kuko ukurikije amategeko, ni amategeko yande? Ni amategeko y'Imana. Ibintu hafi ya byose byezwa n'amaraso, kandi amaraso atavuye ntihabaho kubabarirwa iki? Ibyaha. Kubera ko ibihembo by'ibyaha byanga bikunda ni urupfu. Ibyo ni itegeko ry'Imana, ni ihame ryayo, kuko irera kandi irakiranuka, ntishobora kubangikana n'icyaha. Rero ibintu hafi ya byose byezwa n'amaraso, kandi amaraso atavuyeho ntashobora kubaho kubabarirwa icyaha. Ntutekereze ko ibyaha byawe wahishe kera, cyangwa se ibyo ufite uyu munsi, cyangwa se ibyo ukora buri munsi bishobora kubabarirwa hatabayeho kumeneka amaraso. Oya, habe namba, kuko ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Yohana 1:36. Umwana w'intama watambwe yari afite icyo ashushanya. Watambwaga mu gihe cya kera, yashushanyaga isezerano Imana yari yarahaye Adamu na Eva, ikababwira ngo urubyaro rw'umugore ruzakomeretsa iyo nzoka, ruzajenjagura umutwe w'iyo nzoka. Byari isezerano ry'uko Yesu Kristo azaza mu isi agapfira abanyabyaha, agapfa mu cyimbo cy'umunyabyaha. Niyo mpamvu muri Yohana 1:36 atubwira ngo bukeye bwaho Yohana yongera guhagarara n'abigishwa be babiri, yitegereza Yesu agenda, aravuga ngo nguyu umwana w'intama w'Imana. Niyo mpamvu rero uriya mwana w'intama watambwaga washushanyaga Yesu Kristo uzaza mu isi agapfira abanyabyaha. Ndetse niyo dusomye mu Byahishuwe 13:5 kugeza ku 8, naho hatwereka ko umwana w'intama w'Imana yatambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Kuko ibyakorwaga byose, umunyabyaha wese wazanaga itungo akaryica akaritambaho igitambo, yabaga yemera neza ko Kristo azaza mu isi, kandi ari we wenyine, ndetse amaraso ye yonyine ari yabasha kumweza. Reka duhere ku murongo wa 5, Ibyahishuwe 13:5. Ihabwa akanwa kavuga ibikomeye,
iyo ni inyamaswa. Nagiye mbabwira kenshi ngo ntimukagire ikibazo nimuzajya mubona ibi ngibi, tuzagira igihe gihagije cyo kubyigaho. Iby'inyamaswa kavuga ibikomeye n'ibyo gutuka Imana, ihabwa no kurama ngo imare amezi 40 nangahe 42, ibumbura akanwa kayo gutuka Imana no gutuka izina ryayo n'ihema ryayo n'ababa mu ijuru, ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Iby'iyi nyamaswa tuzabireba neza, ariko hano hasi baravuga ngo umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Adamu na Eva bakimara gucumura, umwana w'intama watambwe washushanyaga Kristo Yesu. Niyo mpamvu rero nk'uko twabibonye ko hadashobora kubaho kubabarirwa ibyaha hatabaye kumeneka amaraso. Ayo maraso na Yesu Kristo, umwana w'Imana wemeye kuva mu ijuru akaza mu isi kugira ngo apfire umuntu, ndetse umuntu w'umunyabyaha mubi cyane. Reka turebe Yesu Kristo aza muri iyi si. Matayo 1:18 kugeza ku murongo wa 20. Igihe gikwiriye kigeze, Imana yabwiye umwana wayo ati, igihe kirageze rero kugira ngo ujye mu isi, biriya bitambo byose bitambwa bikwerekana ko ariwe uzaza ugakuraho ibyaha by'abari mu isi, genda usohoze ibyo twabigambiriyeho kuva kera. Kuvuka kwa Yesu Kristo kwagenze gutya. Nyina Mariya yari yarasabwe na Yosefu, ariko yari ataramurongora, babona ko afite inda y'umwuka wera. Haleluya, amen. Dutangira twize neza uburyo Imana yaremye ijuru n'iki n'isi. Mbere na mbere Imana yaremye, kandi umwuka w'Imana yagendagendaga hehe? Hejuru y'amazi. Iryo ni ryo jambo ritangira itangiriro, igitabo gitangira isezerano rya kera. No mu isezerano rishya muri Matayo ahatangira mu gice gitangira, tubona neza ko umwuka w'Imana wabundikiye umukobwa witwaga inde? Mariya, wari warasabwe na Yosefu, maze atwita inda y'umwuka wera. Umugabo we Yosefu, kuko yari umukiranutsi kandi adashaka kumukoza isoni ku mugaragaro, yigira inama yo kumubenga rwihishwa. Akibitekereza, marayika w'umwami Imana amubonekera mu nzozi ati, Yosefu mwene Dawidi, witinya kurongora umugeni wawe Mariya, kuko imbuto imurimo ni yande? Ni y'umwuka wera. Matayo 1:21 niho tugeze. Azabyara umuhungu, uzamwite nde? Yesu. Uyu Yesu rero twabonye ko abantu ntibabasha kubabarirwa hatabaye kumeneka kw'iki? Kw'amaraso. Uyu Yesu rero niwe uzakiza abantu be iki? Ibyaha byabo. Niyo mpamvu nta muntu n'umwe ubasha gukizwa ibyaha bye kereka gusa binyuze muri Yesu Kristo, kuko Imana ariyo yaturemye izi neza icyabasha kudukiza. Nuko ibyo byose byabereyeho kugira ngo ibyo umwami Imana yavugiye mu kanwa k'umuhanuzi bisohore ngo, dore umwari azasama inda kandi azabyara umuhungu, azitwa Imanueli, risobanura ngo Imana iri kumwe natwe. Haleluya, haleluya, amen. Ndabibutsa ko uyu nguyu Emmanuel, Imana iri kumwe natwe, Yohana 1:1 atubwira ngo mbere na mbere hariho nde? Kandi ijambo yahoranye nande? Kandi ijambo yari Imana. Ni ukuvuga ngo ahwanye na se, niyo mpamvu yitwa Emmanuel, risobanura ngo Imana iri kumwe natwe. Igihe yazaga mu isi, ijuru ryose ryari rihanze isi amaso, kuko umutware waryo yari aciye bugufi cyane kugira ngo abashe gushyikira umuntu. Ku murongo wa 24, Yosefu akangutse abigenza uko marayika w'umwami Imana yamutegetse, arongora umugeni we, ariko ntibaryamana, arinda ageze igihe yabyariye umuhungu, amwita Yesu. Haleluya. Celestin araza kumfasha, uze kumva hafi cyane, uzajya usomera amagambo ari muri icyo gitabo bivuzwe ibihe byose, paje 11. Iki cyari igitambo cy'ubushake. Yesu yari kwigumira iruhande rwa se, yari kwigumanira icyubahiro cy'ijuru no gusinzizwa n'abamarayika, ariko yahisemo gusubiza inkoni y'ubutware mu biganza bya se.
ava ku ntebe y'ubwami bw'ijuru n'isi kugira ngo azanire umucyo abagoswe n'umwijima n'ubugingo ku barimbuka. Hafi y'imyaka 2000 ishize, ijwi ridasanzwe ryumvikaniye mu ijuru riva ku ntebe y'ubwami y'Imana rivuga riti, dore ndaje, ibitambo n'amaturo ntiwabishatse, ahubwo wanyiteguriye umubiri. Dore ndaje, mu muzingo w'igitabo niko byanditswe kuri njye, nzanywe no gukora ibyo ushaka. Abaheburayo 10:5 kugeza 7. Muri aya magambo harimo gutangaza kuzuzwa k'umugambi wari uhishwe uhereye kera kose. Kristo yari ageze igihe cyo kuza mu isi yacu no guhindura umuntu. Aravuga ati, wanyiteguriye umubiri. Iyo aza kubonekana icyubahiro yari afite ari kumwe na se, isi itarabaho, ntabwo twari kubasha kwihanganira umucyo wo kuboneka kwe, kugira ngo tubashe kureba ubwiza bwe tudapfuye. Ukwigaragaza kw'icyubahiro cye kwarahishwe, ubumana bwe bwatwikiriwe n'ubumuntu. Ubwiza butagaragara bujya mu ishusho y'umuntu ugaragara. Haleluya, amen. Haleluya. Nguko uko Imana yahindutse umuntu inyura muri Mariya, irangije ihinduka umuntu ibana n'abantu. Ishusho y'ubumana yatwikiriwe n'ubumuntu, kuko tutashoboraga kureba Imana ngo tubashe kubaho. Tuzi neza ko, ndetse ejo twarabibonye ko igihe Adamu na Eva bacumuraga, ntibongeye kurebana n'Imana amaso ku maso n'imbona cyangwa se imbona nkubone. Ariko iki gihe cyo Kristo umwana w'Imana yaje mu isi kugira ngo abashe kubonwa n'abantu. Uransomera muri Matayo 2:1 kugeza kwa 12 twihuse. Yesu Kristo yari asize icyubahiro gikomeye cyane. Hari umugambi wari umuzanye, ntabwo yari aje mu isi aje gutembera, oya, ahubwo yasize icyubahiro ndetse n'igitaramo cyo mu ijuru yataramirwagamo n'abamarayika. Somera Matayo 2:1 kugeza 11. Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu cy'Iyudaya ku ngoma y'umwami Herode, haza abanyabwenge baturutse iburasirazuba bagiye Yerusalemu, barabaza bati, umwami w'Abayuda wavutse ari hehe? Ko twabonye inyenyeri ye turi iburasirazuba, none tukaba tuje kumuramya. Umwami Herode abyumvise ahagarikana umutima n'ab'i Yerusalemu bose, ateranya abatambyi bakuru n'abanditsi bose b'ubwo bwoko, ababaza aho Kristo azavukira aho ariho. Bati, muri Betelehemu mu gihugu cy'Iyudaya, niko byanditswe n'umuhanuzi ngo, nawe Betelehemu ho mu gihugu cya Yuda, ni ukuri nturi mutoya mu midugudu ikomeye ya Yuda, kuko muri wowe. Haleluya, amen, amen, amen. Yesu buri kintu cyose Imana yari yarakimenyesheje Abisiraheli, ibabwira neza uburyo uwo Yesu azavukamo, aho azavukira, aho azagenda aba, ndetse n'ibizamubaho byose, kuko Imana yari yarabiteganyije ndetse neza cyane. Niyo mpamvu rero ariyo batubwiye ngo umuhanuzi yari yaragejeje gute, yari yarabihanuye. Ibyo ngibyo ni Mika wari warabihanuye muri Mika 5:1. Matayo 2:13. Maze kugenda marayika w'umwami Imana araza abonekera Yosefu mu nzozi ati, byuka ujyane umwana na nyina uhungire muri Egiputa, ugumeyo ugeze aho nzakubwirira, kuko Herode agenza umwana ngo amwice. Haleluya, amen. Komeza. 14. Nawe ahera karabyuka ajyana umwana na nyina nijoro, ajya muri Egiputa, agumayo ageza ubwo Herode amaze gutanga ngo ibyo umwami Imana yavuze mu kanwa k'umuhanuzi bisohore ngo, nahamagaye umwana wanjye ngo ave muri Egiputa. Herode abonye ko yatenguswe na ba banyabwenge, ararakara cyane, aratuma ngo bice abana b'abahungu bose bari Betelehemu no mu misozi yose iri bugufi bwaho. Bamaze imyaka ibiri n'abatarayimara, nk'uko yagereranyije igihe yasobanuriwe n'abo banyabwenge. Haleluya, haleluya.
Yesu yahungiye muri Egiputa kugira ngo ibyanditswe kuri we bigenze gute bisohore. Niyo mpamvu aya masomo yose ntabwo turi buyarebe, ariko aratwereka neza uburyo Yesu wari warahanuwe ari we wavutse muri iki gihe cyari kigeze. Hanyuma rero Yesu yabanjirijwe n'undi witwaga Yohana, bari bafite icyo bapfana cya hafi. Muri Matayo 3:1 kugeza ku wa 3, icyo gihe Yohana umubatiza araza yigishiriza mu butayu bw'i Yudaya ati mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Kandi niwe wavuzwe n'umuhanuzi Yesaya ngo ijwi ry'urangurura mu butayu, nimutunganye inzira z'Uwiteka, mugorore inzira ze. Yohana yabanje guteguriza uyu Yesu, yabanje guteguriza uyu mwana w'Imana wari uje mu isi. Atangira kubwira abantu ngo nimwihane muve mu byaha byanyu ku bwami bw'Imana busohoye. Matayo 3:4. Yohana uwo yari yambaye umwambaro w'ubwoya bw'ingamiya abukenyeje umushumi. Ibyo kurya bye byari inzige n'ubuki bw'ubuhura. Maze ab'i Yerusalemu n'ab'i Yudaya yose no mu gihugu giteganye na Yorodani bose barahaguruka bajya aho ari, ababatiriza mu ruzi rwa Yorodani bavuga ibyaha bakoze. Igihe cyari cyarabaye kirekire cyane, abantu batamba ibitambo kugira ngo babashe kubabarirwa ibyaha. Ariko Yohana yatangije umurimo ukomeye cyane. Yari yaratumwe n'Imana akabwiriza abantu ngo nimwihane ibyaha byanyu bibabarirwe. Bamara kwihana ntibatambe ibitambo, ahubwo bakajya mu mazi menshi bakabatizwa, maze bakatura ibyaha bakoze nk'uko umuntu yaturiraga ibyaha bye ku mwana w'intama. Yohana 1:29. Bukeye bwaho na Yesu aza aho ari, aravuga ati nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari hehe. Haleluya. Yohana amubonye kuko yari amuzi neza ndetse ari yategurizaga, aravuga ngo nguyu umwana w'Imana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Uyu niwe navuze nti nyuma yanjye hazaza umugabo unduta ubukuru, kuko yahozeho ntarabaho, kuko mbere na mbere hariho nde, kandi ijambo yahoranye nande, kandi ijambo yari Imana, kuko yahozeho ntarabaho. Icyakora sinari muzi, ariko kugira ngo yerekwe Abisiraheli nicyo cyatumye nza mbatirisha amazi. Nicyo cyatumye Yohana aza abatirisha amazi. Yari ari guteguriza Yesu Kristo ugiye kuza. Icyo gihe Yesu ava i Galilaya ajya kuri Yorodani, asanga Yohana ngo amubatize, nawe ashaka kumuhakanira ati ko ari jye wari ukwiriye kubatizwa, nawe none ni wowe unsanze? Yesu aramusubiza ati emera ubikore, kuko ibyo ari byo bidukwiriye ngo dusoze gukiranuka kose. Hanyuma Yohana aramubatiza. Yesu nubwo nta cyaha yari afite, nta nubwo we yigeze yatura nk'uko abandi baturaga, ahubwo kwari kugira ngo asoze gukiranuka kose, abere urugero abazajya bamwizera bose yuko bakwiriye kubatizwa nawe nk'uko yabatijwe. Yesu ahera ubwo akimara kubatizwa yagiye mu butayu arageragezwa, ariko avuyeyo amaze kwambika imbaraga, ahera ubwo atangira kwigisha avuga ati mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi, nk'uko Yohana yabivugaga. Yesu Kristo rero asobanura urupfu rwe. Iyi ngingo tugiye kureba ni ingingo y'agaciro ndetse cyane abantu batajya baha agaciro, ariko yo guhabwa agaciro cyane. Narababwiye ngo Imana niyo yaremye ijuru n'isi, niyo mugenga w'ibintu byose bibaho. Umwana wayo yemeye kuza mu isi, apfa urupfu rubi cyane, ariko abantu benshi uyu munsi baracyidegembya bakikorera ibyo bashaka, ntibahe agaciro urupfu rwa Yesu Kristo. Yohana 3:1 kugeza ku 3. Hariho umuntu wo mu Bafarisayo witwaga Nikodemu, umutware wo mu Bayuda. Uwo yasanze Yesu nijoro aramubwira ati mwigisha, tuzi yuko uri umwigisha wavuye ku Mana, kuko ari ntawe ubasha gukora ibimenyetso ujya ukora keretse Imana iri kumwe nawe. Yesu aramusubiza ati ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utabyaho ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Haleluya, haleluya. Ni bangahe bashaka kubona ubwami bw'Imana? Ni bangahe bashaka kubona ubugingo buhoraho? Turi benshi cyane tubishaka. Niyo mpamvu rero dukwiye gutega amatwi tukabyumva neza. Nikodemu arabwirwa ngo umuntu utabyaho ubwa kabiri ntabasha kubona ubwami bw'Imana. Kubera icyo umuntu agomba kubyara ubwa kabiri? Niyo mpamvu Zaburi 51:7, dore naremanywe gukiranirwa mu byaha ni mo mama yambyariye. Niba rero ufite
gukiranirwa muri wowe wavukanye mu nda ya mama wawe. Ndetse nk'uko twabibonye ngo umunyabyaha yakivuka agenza gute? Ariyobagiza, yarangiza akabeshya, ibyaha abigotomera nk'unywa amazi. Dore naremanywe gukiranirwa mu byaha nimo mama yambyariye. Hakeneye rero kuvuka ubwa kabiri, umuntu akagira izindi ntekerezo, akagira indi mibereho itandukanye n'icyaha. Nikodemo aramubaza ati mbese umuntu yabasha ate kubyarwa akuze? Yakongera agasubira mu nda ya nyina akabyarwa? Yesu aramusubiza ati ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira hehe? Mu bwami bw'Imana. Uwo nguwo ntabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Kimwe n'uko umuntu atabasha kubabarirwa hatabanje kuboneka igitambo cyangwa se kumeneka kw'amaraso, n'umuntu ntabasha kwinjira mu bwami bw'Imana atabyawe n'amazi. Amazi nk'ikimenyetso cy'uko apfuye, yemeye guhindura imibereho ya kera, atangiye mu mibereho mishya. Kimwe n'uko amazi ari ikimenyetso gikoreshwa mu guhanagura imyanda. Ikibyarwa n'umubiri nacyo ni umubiri. Ni ukuvuga ngo umuntu wavutse wese kuri Adamu na Eva, nk'uko twabibonye ko bose bakoze ibyaha batashyikira ubwiza bw'Imana, abo nibo babyawe n'umubiri. Ariko ikibyarwa n'umwuka ari cyo cyemeye guhindurwa na Yesu Kristo, icyo nacyo ni umwuka. Bitangazwa rero nuko mubwiye ko bibakwiye kubyarwa ubwa kabiri. Arangije asobanura iby'urupfu rwe neza, aramubwira ngo kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Haleluya, amen. Nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, igihe kimwe Abisirayeli bari bari mu butayu, baribwa n'inzoka zari zifite ubusabwe bwica cyane. Barangije barataka cyane. Imana ibwira Mose iti manika inzoka, hanyuma uyirebaho azajye akira. Yesu rero aramusobanurira aramubwira ati uko Mose yamanitse iyo nzoka mu butayu, uwayirebagaho agakira, niko n'umwana w'umuntu waturutse mu ijuru, umwana w'Imana ishobora byose, akwiriye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Haleluya. Urupfu yagombaga gupfa ni urwo kumanikwa ku musaraba, kandi agapfa ababajwe cyane. Uko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Yesu Kristo rero igihe cyarageze, ari kuri iyi si yakoze ibitangaza byinshi, agenda ahantu henshi, akiza abarwayi, avura indembe, yigisha ijambo ry'Imana, ndetse akangurira abantu kwihana. Ariko hari ikintu cyari cyaramuzanye tugiye kureba cy'ingenzi cyane, cyari cyaramukuye mu ijuru, ni ukumena amaraso ye kugira ngo abashe gukiza umunyabyaha. Iki gihe rero cyegereje, turabisanga muri Matayo 26 bereye ku murongo wa 36 kugeza ku 38. Maze Yesu agerana nabo ahitwa i Getsemani, abwira abigishwa be ati nimube mwicaye aha, bigire hariya senge. Ajyana na Petero na bene Zebedayo bombi, atangira kubabara no guhagarika cyane. Ese uyu yari nde? Yari Jambo, yari umwana w'Imana ishobora byose. Mu ijuru nta na kimwe yari abuzeyo, habe namba, nta na kimwe yari abuzeyo, ariko ntiyabashaga guhaba umuntu yiremeye. Iki gihe rero yari yegereje urupfu rwe, agiye gupfa umusaraba. Ajyana na Petero ndetse n'abandi, maze arababwira ati mutima wanjye utagenda ku mutima wanjye utagenda ku, mugume hano mubane maso. Somere. Ubwo bari begereye ubusitani bw'i Getsemani, abigishwa be babonye impinduka yabaye ku mwigishwa wabo. Bari batarigera na rimwe bamubona ababaye kandi atuje bene ako kageni. Uko yigiraga imbere, umubabaro we wakomeje kuba mwinshi, ariko ntibatinyutse kumbaza icyabimuteraga. Yagendaga adandabirana kuwenda kugwa. Ageze muri ubwo busitani, abigishwa be bashatse aho yajyaga akunda kuruhukira, kugira ngo umwigisha wabo aruhuke. Ariko buri ntambwe yateraga yari imuruhije cyane. Yaranihaga cyane nk'aho yikoreye umutwaro umuremereye. Inshuro ebyiri zose abo bari kumwe baramusigasiye. Iyo bitaba bityo yashoboraga kugwa hasi. Ageze ku muryango w'ubusitani bwa Getsemani, abigishwa be abasigaho, ariko ajyana na 3, kandi abasaba kumusabira no kwisabira ubwabo. Yinjiye mu busitani,
ahatuje cyane, maze ajyana na Petero na Yakobo na Yohana. Aba bigishwa batatu bari bagenzi ba hafi cyane, nibo bari barabonye ubwiza bwe kuri wa musozi wo kurabagirana. Babona Mose na Eliya baganira nawe, bumva ijwi riturutse mu ijuru. Noneho yari ageze mu gihe cy'urugamba rukomeye, bityo yifuje ko bamuba hafi. Akenshi bamaranye nawe ibihe bya nijoro muri ubu busitani. Muri ibyo bihe bamaraga umwanya bari maso basenga, hanyuma bagasinzira mu mutekano hirya gato y'umwigisha wabo, kugeza ubwo yabakanguraga mu gitondo bakajya gukomeza umurimo. Ariko icyo gihe yifuzaga ko bamarana ijoro nawe basenga, ariko nanone ntiyashoboraga kwihanganira ko babona umubabaro yari arimo. Urakoze cyane kuvuga ngo ahangaha urugamba rwari rukomeye. Yesu yari ageze igihe agomba gupfira umunyabyaha ku musaraba w'isoni. Nimutekereze namwe, Yesu igihe cyose yajyaga abaho nta gihe na kimwe yajyaga agaragaza umubabaro. Igihe kimwe abigishwa be bari kumwe nawe, bari mu bwato, bari mu nyanja ikazamo umuhengeri, abigishwa bagize ubwoba, baramukangura bati turapfuye. Ariko igihe yegukaga ngo batangajwe no kubona nta n'ikintu na gito cyagaragazaga mu maso ye ko ahangayitse. Oya, ntiyajyaga yijima mu maso, yahoraga akeye, anezerewe, ari isoko y'umunezero ku bamurebaga. Ariko iki gihe cyo byari bitandukanye, hari impamvu. Iyo dusomye muri Yesaya tubona ko yahetamishijwe n'imibabaro, kandi Uwiteka yashimye kumushenjagura akamushyiraho gukiranirwa kwacu kose. Umukiza yari yikoreye ibyaha by'abatuye isi, yari yikoreye ibyaha byawe ndetse nanjye, kugira ngo abashe kuba igitambo kizima, abashe kuba yakurokora kumena amaraso yawe, ahubwo amaraso ye aba ari ameneka mu cyimbo cyawe. Ntabwo byari byoroshye, ibyaha rero byari bimuremereye igihe yari ari ahangaha. Kristo icyo gihe yari ahagaze mu mwanya utandukanye n'uwo yigeze ahagararamo mbere. Umubabaro yari afite wasobanurwa neza n'aya magambo y'umuhanuzi: byuka wa nkota we, urwane n'umushumba wanjye, urwane n'umuntu mugenzi wanjye, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Haleluya, amen, amen. Urakoze cyane. Yesu Kristo rero ari ku musaraba asohoza icyamuzanye, tubwirwa neza muri Matayo 27:46 kugeza ku murongo wa 50. Uhereye mu isaha ya 6 abubwira kabiri mu gihugu cyose kugeza mu isaha ya 9. Maze mu isaha ya 9 Yesu avuga ijwi rirenga ati, Eli Eli lama sabakitani, bisobanurwa ngo Mana yanjye, Mana yanjye. Muri Yesaya niho hagaragaza iby'urupfu rwa Yesu neza, atubwira ko Imana yashimye kumushenjagura. Niyo mpamvu ngo Imana yamushyizeho gukiranirwa kwacu kose. Niyo mpamvu Yesu yatatse ngo ni iki kikundekesheje. Yesu niwe wenyine wapfuye urupfu ruhabanye n'urwo abandi bapfa muri ino si. Hari abantu benshi bazi ko Yesu yapfuye urupfu nk'urwo abandi bapfa. Hari abantu benshi bazi ko bajya bavuga ngo Yesu yarapfuye arangije ajya ikuzimu arwana na Satani amwambura imfunguzo. Oya, ejo twabonye iby'urupfu rwa kabiri, tubona ko urwo rupfu rwa kabiri ariko Satani n'abamarayika be bazapfa. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Nababwiye ko urupfu ni ukutabaho, ni ukureka kubaho. Icyo ngicyo nicyo cyitwa urupfu. Yesu rero yapfuye urupfu rw'iteka, cyangwa se urupfu rw'igihano cy'icyaha. Urwo rupfu nibwo Yesu yapfuye, ariko yari yarabwiye abigishwa be, ababwira iby'intama, iby'umwungeri ubasha gupfira intama ze. Arababwira ngo mbasha gutanga ubugingo kandi nkabusubirana, kuko ari jyewe n'ubundi wabuhaye umuntu. Twabonye ko Imana yahumekeye muri Adamu umwuka w'ubugingo. Yesu rero abasha gutanga ubugingo akabusubirana. Yemeye gupfa, arapfa kugira ngo umuntu abashe kubaho. Iki gihe rero Yesu yatandukanye n'Imana Data kubw'ibyaha by'abari mu isi byari bimushyizweho. Iyo dusomye muri Yohana 19 umurongo wa 30, Yohana 19 umurongo wa 30, Yesu amaze gusoma iyo vino aravuga ati birarangiye. Akoze kugira ngo tubyumve neza, reka
dusome duhereye ku murongo wa 28. Hanyuma y'ibyo Yesu amenye yuko noneho byose birangiye, agira ngo ibyanditswe bisohore rwose, niko kuvuga ati inyota. Hari hateretse ikibindi cyuzuye vino isharira, nuko benda sipongo yuzuye iyo vino isharira bayishyira ku rubingo barayimusomesha. Yesu amaze gusoma iyo vino aravuga ati birarangiye. Umwana w'Imana ishobora byose yapfuye ku musaraba apfira ibyaha by'abari mu isi, kuko hatashoboraga kubaho kubabarirwa ibyaha byanjye nawe hatabayeho kumeneka kw'amaraso. Byashobokaga. Iyo dusomye muri Luka igice cya 24, Luka 24 duhera ku murongo wa mbere, niho tubona hatubwira ngo kuwa mbere w'iminsi 7 kare mu museke bajya mu gituro bajyanye bya bihumura neza bitunganije, babona igitare cy'ibirindure kivuye ku gituro binjiramo, ntibasangamo intumbi y'umwami Yesu. Bakiguye mu kantu, abagabo babiri bahagararaho bari bambaye imyenda irabagirana. Abagore baratinya bubika amaso, nuko abo bagabo barababaza bati iki gitumye mushakira umuzima mu bapfuye? Ntari hano, ahubwo yazutse. Mwibuke ibyo yavuganye namwe akiri i Galilaya, ati umwana w'umuntu akwiriye kugambanirwa, bafatwe n'amaboko y'abanyabyaha, abambwe, maze azazuke ku munsi wa gatatu. Haleluya, haleluya, amen. Ku munsi wa gatatu Yesu yarazutse, hanyuma azukana intsinzi. Hanyuma abwira abigishwa be, arababwira ati mugende mwigishe abantu bo mu mahanga yose, mubabatiza mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Inyuma yaho rero nibwo tubona Petero mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 2 avuga amagambo akomeye cyane asohoza ibyo Yesu yari yarababwiye. Aravuga ati ku murongo wa 22, yemwe bagabo ba Isirayeli mwe, nimwumva aya magambo. Yesu w'i Nazareti, wa muntu Imana yabahamirishije imirimo ikomeye n'ibitangaza n'ibimenyetso, ibyo yamukoresheje hagati yanyu nk'uko mubizi ubwanyu. Uwo muntu amaze gutangwa nk'uko Imana yabigambiriye, ibimenye bitari byaba, mwamubambishije amaboko y'abagome muramwica, ariko Imana yaramuzuye ibohoye umubabaro uterwa n'urupfu, kuko bitashobotse ko akomezwa narwo. Haleluya. Hanyuma rero aba bantu bamaze kumva ibyo, bamenye neza ko Imana yazuye Kristo Yesu babambye, abo bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima, nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati bagabo bene Data, mbese tugire dute? Petero arabasubiza ngo nimugenze gute? Nimwihane umuntu wese abatizwe mu izina rya Yesu Kristo, ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu. Iki uyu mugambi Imana yari yaragize kera urasohozwa. Hanyuma isoza ibabwira ngo nimwihane ibyaha byanyu, umuntu wese abatizwe mu izina rya Yesu Kristo, hanyuma ibyaha byanyu bibone kugeza gute? Kubabarirwa. Ntihashoboraga kubaho kubabarirwa ibyaha iyo umwana w'Imana adapfa. Yatanze ubugingo bwe ku bwawe ndetse nanjye. Tugiye gusoreza ku magambo ari muri Yakobo 4 umurongo wa 1 kugeza ku wa 10. Ubitekerezeho neza, utekereze amagambo aboneka muri Yesaya 48 umurongo wa 22. Ntabwo turi basome, ariko aratubwira ngo nta mahoro y'umunyabyaha ni ku Uwiteka avuga. Ibyaha byawe ntibibasha kubabarirwa hatabayeho igitambo cya Yesu Kristo. Uramutse utemeye Kristo Yesu kugira ngo ibyaha byawe bibabarirwe, nta yandi mahitamo ufite, nta handi wakwirukira, nta handi wajya. Ariko Yesu niwe yaje ashaka, azanywe n'ikintu kimwe, kugupfira urupfu wari ukwiye gupfa. Soreza kuri aya magambo Celestin. Mbese muri mwe intambara ziva he n'intonganya ziva he? Yumva ko byo mwishimira bibi birwanira mu ngingo zanyu. Murararikira ariko ntacyo mubona, murica kandi mugira ishyari ariko ntimushobora kunguka. Muratabara mukarwana, nyamara ntimuhabwa kuko mudasaba. Murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi, mushaka kubyayisha irari ryanyu. Yemwe abasambanyi namwe basambanyikazi, nimuzi yuko ubucuti bw'iby'isi butera kwangwa n'Imana. Nuko
nuko rero umuntu wese ushaka kuba inshuti y'iby'isi aba yihinduye umwanzi w'Imana. Mbese mutekereza yuko ibyanditswe bivugira ubusa ngo umwuka uba muri twe urayikira ukagira n'ishyari? Ariko nubwo bimeze bityo, Imana irushaho kutugirira imbabazi. Nicyo gituma ivuga iti Imana irwanya abibone, ariko abicisha bugufi ikabahera ubuntu. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Imana irwanya abibone, ariko abicisha bugufi ibahera ubuntu. Nta n'umwe muri twe wigeze asaba igitambo cya Kristo Yesu, ariko Imana yamutanze ku buntu. Komeza. Nuko rero mugandukire Imana, ariko murwanye Satani nawe azabahunga. Mwegere Imana nayo izabegera. Haleluya, amen. Haleluya. Ni bande bashaka kwegera Imana? Amen. Nakoze cyane. Mwegere Imana nayo izabegera. Yemwe banyabyaha nimukarabe, namwe b'imitima ibiri nimwiyeze imitima. Mubabare, muboroge, murire, ibitwenge byanyu bihinduke kuboroga, ibyishimo bihinduke agahinda. Mwicishe bugufi imbere y'Umwami Imana, kuko aribwo izabashyira hejuru. Haleluya, haleluya, amen. Amen. Icyo Imana ikeneye uyu munsi rero ni uko twicisha bugufi mu mitima yacu, ntitwange Kristo Yesu, ntitwange igitambo cye, tukavuga tuti Mwami, igitambo cyawe ni icy'agaciro kenshi, ntitwabasha kuguhara kimwe n'uko nawe utigeze wemera kuduhara. Ndabinginga rero kugira ngo duce bugufi, dutakambire Yesu Kristo abashe kutubabarira ibyaha byacu, kandi nicyo yatangiye amaraso ye abasha kutubabarira rwose nitumwemerera. Uwiteka mubyeyi wacu, turagushimiye ko watanze Yesu Kristo kugira ngo atubere impongano y'ibyaha. Ndakwinginze kugira ngo abavandimwe batambutse imbere bakavuga bati turashaka kubabarirwa n'igitambo Kristo, kugira ngo ubeze kandi ubahe amahoro yawe, barusheho kukunezererwa, maze bave mu nzira mbi bajye mu nzira nziza. Kuko utabahaze nabo baravuze ngo nitwamuhara, twemeye guhagarara mu ruhande rwe. Ndakwinginze Mana kugira ngo ubambike imbaraga kandi ubahe umugisha wawe. Ndakwinginze kugira ngo ubakomeze kugeza ubwo urya munsi uzaba usohoye, maze bakinjirana nawe mu bwami bwawe. Turabigushimiye mu bya Yesu, amen.